Mwiriwe neza bakunze inshuti z'umusaraba. Tugarutse kuganira ku ijambo ry'Imana muri uyu mugoroba. Reka tubanze dusenga Imana, hanyuma dufate umwanya tuganire ku ijambo ry'Imana. Mana nziza, Mana ishobora byose, Mana yo kwizerwa kandi Mana yo kwiringirwa, tunejejwe cyane n'uburinzi bwawe bukomeye bwakomeje kubana natwe iminsi yose yo kubaho kwacu. Tunejejwe kandi n'imbaraga waturindishije umunsi wose kugeza kuri aya masaha y'umugoroba. Izina ryawe rihabwa icyubahiro. Tugiye kumva ijambo ryawe, Mwuka w'Uwiteka tuyobore, kandi amatwi yacu, amatwi y'abaryumva yagukire kumva cyane icyo umwuka ashaka kuvugana na buri wese, kandi ijambo rye rigira umumaro, kuko ijambo ryawe ni ubuzima ku bantu baryizera. Ube mu ruhande rw'umuntu wese uteze amatwi iri jambo, kandi utange guhemburwa rwose. Dusenze gutyo twizeye mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, amen. Reka dusome ijambo ry'Imana riboneka mu rwandiko rwandikiwe Abefeso ibice 5. Turasoma ku murongo wa 14. Ni umurongo mugufi ariko ijambo ry'Imana riragutse, ntabwo rijya riba ritoya. Reka dusome mu izina rya Yesu Kristo. Haranditse ngo nicyo gituma bivugwa ngo usinziriye we kanguka uzuke, Kristo abone uko akumurikira. Amen. Imana yo mu ijuru ahabwa icyubahiro kubw'uyu mwanya mwiza iduhaye, kandi kubw'uburyo bwiza yashyizeho kugira ngo abantu b'Imana muri iyi minsi igoye, muri iyi minsi tubona ko ibihe birushaho kugenda bigorana, twibukiranye ku ijambo ry'Imana. Byose byarumviswe. Iyo dusoma ijambo ry'Imana dusanga nta gishya turimo tubona, dusanga uko ijambo tugenda turisoma amatwi y'abaryumva usanga atari ubwa mbere cyangwa ubwa kabiri wumvise iryo jambo. Icyakora umwuka ari gusobanurira bitandukanye n'uko waryumvise ahashize, kuko umunsi ku wundi tugenda twigishwa n'Imana icyo ibishaka kuvugana natwe. Imana ntihabwe icyubahiro. Dusomye ijambo rivuga ngo yewe usinziriye we kanguka uzuke, Kristo abone uko akumurikira. Usinziriye akwiye gukanguka kugira ngo amurikirwe n'umucyo w'Imana, yongere kubona umucyo w'itangaza imbere y'amaso ye. Tugeze mu minsi igoye, ibisinziriza bibaye byinshi, ibintu byo kurangaza abantu bibamaze kugwira, ubuzima n'imibereho abantu bihugiyeho cyane. Umuntu arajya mu kazi ka buri munsi akaba ariko ahanga amaso, kandi nibyo koko no gushaka ubuzima birakwiriye, ariko ukibagirwa ko n'Imana uyikeneye mu buzima bwawe, ukibagirwa ko ukwiye kugira umwanya wo kwihererana n'Imana yawe, umwanya wo kongera gusoma ijambo, umwanya wo kongera kwitekerezaho, ukavuga ngo igihe mpagazemo mpagaze mu wuhe murongo, ese umwanya Imana inshakamo koko niwo ndimo? Bigatuma usinzira uko urimo gushaka imibereho y'umuryango yawe se ku giti cyawe, bitewe n'ubuzima ubayemo, ugasanga ubihugiyemo, bihaye umwanya munini cyane, ubihaye amasaha yose, ukibagirwa ko ukeneye Imana. Ndagira ngo twibukiranye muri uyu mugoroba ko dukeneye Imana. Ubuzima bwose waba ubayemo, akazi kose waba ukora, ahantu hose waba utuye, urugendo rwose waba ukora, ikinyabiziga cyose waba ugendamo, uburyo bwose waba ukoresha kugira ngo bugufashe kubaho mu buzima bwawe bwa buri munsi, ukeneye Imana. Nicyo gituma rero ukwiye gukanguka, kuko ibyo uhugiyemo cyangwa se njyewe ibyo mpugiyemo, ibyo nshobora guhanga amaso cyane nkabura umwanya wo guhereza Imana mu buzima bwanjye, byankururira mu bitotsi bikabije mu buryo bw'umwuka, byatuma nibagirwa Imana, byatuma nibagirwa gukomera no kwera kwayo, byatuma ngira ibyo nzirura nabiziririzaga, byatuma nkora nk'ibyo abandi bose bakora, byatuma tugenda nk'uko abandi bose bagenda. Ariko ku mukristo si uko bikwiye kumera. Dukwiye gukora akazi kacu ka buri munsi dutekereza ko Imana ikwiye kuba mu buzima bwacu bwa buri munsi, kandi turi maso dutekereza ko hirya y'ubuzima hari ubundi. Hari igihe usanga duhugiye mu isi, tukubika umutwe mu isi cyane, tugatekereza ku buzima n'imibereho, tukibagirwa ko hari iherezo, tukibagirwa ko ejo cyangwa ejo bundi iherezo ryagera. Umuntu ntatekereze ngo mbese iherezo rije, iherezo ryanjye ryaba rimeze gute? Ko nabanaga n'Imana, ko nagendanaga nayo, ko navuganaga nayo, ko nabaga amaso nkategereza ijwi ry'umwungeri yavuga nkamenya ko ari we uvuze. Ijwi ry'umwungeri ndacyaryumva. Iyo umuntu ari maso mu buryo bw'umwuka, nawe burya arabimenya ko ari maso, arabimenya ko ari mu bihe byiza, ko abanye n'Imana neza,
kandi iyo umuntu abana n'Imana akagira ibyo atakaza mu buryo bwo mu mwuka, akagira ibitotsi bimufata, byaba bitewe n'ibyaha, byaba bitewe n'ubuzima n'imibereho yerekeje amaso mu isi cyane, byaba byatewe no gusinda amaganya y'isi, byaba byatewe no kwiheba, byaba byatewe n'ibibazo bitandukanye umuntu ashobora gutindaho akibagirwa gutekereza ku Mana ye, bishobora gutuma ugira ibitotsi byinshi mu buryo bw'umwuka, ukibagirwa Imana yawe, ukayitakariza icyizere, ukaboneka mu mubare w'abavuga ngo Imana yarantaye, Imana yaransize, Imana yarandetse. Burya ibitotsi biba byatangiye kugufata, ugatangira kuvuga ibintu biterekeranye, kuko iyo umuntu asinziriye ajya avuga ibintu biterekeranye. Rimwe na rimwe nko mu nzozi, muzabirebe ku bantu barota bavuga, umuntu ashobora kurota inzozi akavuga ibintu nawe ubwo utamubaza mu gitondo ngo abisubiremo. Burya no mu buryo bw'umwuka iyo abantu basinziriye batangira kuvuga ibintu bidakwiriye, batangira kuvuga Imana nabi, batangira kuvuga Imana mu buryo budakwiriye. Umuntu atangira kuvuga ati Imana yaransize, yarantaye, ariko mu by'ukuri ntabwo Imana yaguta, ntabwo Imana yakureka, ntabwo Imana yagusiga. Urugendo rwose waba uri gucamo, inzira yose waba uri kunyuramo, hari igihe biba ngombwa ko umuntu anyura mu nzira izamuka nyine ugaterera umusozi, nabyo ukabimenya ko bibaho. Hari igihe biba ngombwa ko umuntu anyura ahatambika akagenda mu nzira imeze neza. Hari utuyira tumeze nk'imifatangwe tuba tunyura ahantu mu bihuru, ariko inzira yose waba uri gucamo, ndakwibutsa ko Imana itagusize, udafatwa n'ibitotsi. Eliya arimo agenda urugendo, rimwe yigeze kugera ahantu agira ubwihebe, ajya ahantu munsi y'igiti cy'umurotemu ngo araryama arasinzira. Aryamye aho hantu aterwa n'ibitotsi by'amaganya, aterwa n'ibitotsi byo kuvuga Imana nabi, aterwa n'ibitotsi byo gutekereza ko ahari Imana ntacyo yabasha kumukorera. Nuko atangira kuvuga ati Mana yanjye rwose yaba warundetse nkipfira. Iyo ibyo bintu bitangiye kugufata uba utangiye gusinzira buhoro buhoro, ugatangira gufatwa n'ibitotsi, ukavuga uti kuki ndiho, ukavuga uti kuki mbayeho gutya, kuki meze ntya, kuki ntameze nka bariya cyangwa uriya. Hoya, sigaho, garukiraho, witerwa n'ibitotsi rwose, witerwa n'ibitotsi byagufatira mu isi y'ubwihebe, ukamera nka Eliya ukaba wakwisabira gupfa kubera ubwihebe. Kanguka, kanguka usinziriye we, kanguka uzuke, Kristo abone uko akumurikira, kandi nakumurikira urabona umucyo w'itangaza, urongera kumva ibyiringiro by'ubuzima, urongera uhobera ubuzima, urongera umve kubaho kwawe bigishoboka. Niba urwaye ukaba umaze igihe kirekire urwaye wumva bigukomereye, ongera utekereze ku mbaraga zikubeshejeho kandi urwaye ubwo burwayi bwawe. Ongera utekereze ba bandi mwajyanye kwa muganga ijoro rimwe bagashiramo umwuka, ongera utekereze ba bandi wasanzeyo ukabasigayo, wenda ukaba ukirwaye uri mu rugo ariko ukaba wabashije kuvayo. Ongera utekereze bariya na bariya, abarebare n'abagufi, abanyembaraga nyinshi, abari bafite ubushobozi n'amafaranga batakibukwa mu isi y'ababaho. Utekereze ku Imana ikurindiriye, wiyambure ibitotsi, ukanguke uzuka, Kristo akumurikire, wongere kumurikirwa n'umucyo w'itangaza, wongere kumva umucyo w'ubuzima. Yesu ni ubuzima, kumwizera ni ubuzima, kwizera ijambo rye ni ubuzima. Kandi iyo umuntu akangutse rwose arizera, nubwo yaba ari mu bibazo arizera, nubwo yaba ari mu gihe kimukomereye yongera kwizera ko imbaraga z'Imana zihari, kandi imbaraga z'Imana yacu zibasha gushobora ibyo abantu batashobora, ibyo imbaraga zawe zitashobora. Kanguka rero, kanguka, aba maso, hoya wikwigirira nabi, wikwihemukira, wikwiyanga, wikwiheba, wikwihereza igihano ijuru ritaguhaye. Imana iracyari Imana yawe, kandi iracyari ya Mana, iracyari ya Mana yagiye ibana n'abatubanjirije ikabatabara ikabarengera. Hari imirimo myinshi Imana yagiye ikora. Erega kandi nubwo tutatekereza no ku batubanjirije, nawe ubwawe wirebye. Ngewe nkunda kubaza abantu ngo mbese niba wenda urimo kureba ugatekereza ko nta Imana yagukoreye cyatuma ushima, niba Satani ari kukungurira ati Imana yagukoreye iki kiratuma ushima Imana, reba n'iruhande rwawe, reba mu baturanyi, abagukikije haruguru no hepfo, iburyo n'ibumoso, urabona imirimo y'Imana. Bitume ugarura intekerezo, n'iwawe uhagere urasanga hari iby'imbaraga Imana yakoze ku buzima bwawe. Kandi ntutekereze gusa ku bitarakoreka ngo bikumare imbaraga zo gushima,
kanguka uzuke, iyambura ibitotsi, ukanguke, wongere ubane n'Imana yawe, wongere wumve ihumure, wongere wumve ibyiringiro, wongere wumve ukomeye, wongere wumve ugwije kwizera, wongere uhamirize abantu ko Imana yawe ari Imana yo kwizerwa. Umuririmbyi yaririmbye avuga ngo nubwo utazi gushyomoka ntube umuhanga, uhamye gusa ko wamenye ko Yesu ari umwami, uhamye gusa ko wamenye ko Yesu ababarira, uhamye gusa ko wamenye ko Yesu ariho. Imbabazi yakugiriye, ubuntu yakugiriye, akagukura aho wari uri, akaguha kumumenya, akakugira ubuntu bwinshi ukamumenya, ukaba uvuga ngo Uwiteka ni Imana yanjye. Ongera uyigirire icyizere, we kwigirira nabi, we kwiyambura ubuzima, we kumva wihebye ibyawe ngo birangiye kandi bicitse. Oya, girira Imana icyizere, ni ukukanguke, Kristo abone uko akumurikira, umucyo wongere kukumurikira, kandi umucyo nukumurikira bose bazamenya kubana nawe. Nubana nawe bazamenya kubana nawe. Ngo hari abantu bazanareka ubugome burya bitabe Yesu, atari uko babwirije cyane, atari indirimbo nyinshi waririmbye, atari uko wabwirije ijambo cyane ngo abantu babashe kukumva, ahubwo nukanguka umucyo ukakumurikira, umucyo ukakurasira, Yesu akakumurikira, ukabana nawe, bose bakabibona kubana nawe, ngo bizatuma abantu bareka ubugome bitabe Yesu. Aho utuye abantu bazareka ubugome bamwitabe, aho ukorera abantu bazareka ubugome bagende bamumenya, kubw'uko wowe wabereye imbuto, kubw'uko wowe wahagaze mu mwanya neza, ukangutse uri maso. Dukanguke rero, dukanguke. Murazi inkuru z'abakobwa 5 b'abapfapfa bakomeje kuba abapfapfa, bituma amatabaza yabo bayatunga nta mavuta arimo, kandi noneho igihe kiragera ngo barasinzira bahunikira nta mavuta bafite, bituma amatabaza yabo abazimana. Umukwe igihe aziye bituma basigara inyuma y'amarembo kubwo gusinzira. Ibisinzirije abantu bibaye byinshi. Ushobora guhugira mu kazi kawe ukibagirwa Imana, ushobora kubona imirimo yakubanye myinshi ukibagirwa Imana ko uyikeneye mu buzima bwawe, uburangare bukagufata. Ushobora kuba mu buzima bwa buri munsi hari ibyo wari warasezeranye n'Imana, ukavuga ngo Mana nzajya nguha igihe iki n'iki, uko byagenda kose nshaka umwanya tubane, abe nijoro abe mu gitondo nzajya nkubonera umwanya. Ukaba warabyibagiwe, cya gihe ukiri maso utarafatwa n'ibitotsi by'akanya gato cyangwa by'igihe kirekire. Hari ibyo wajya kubwira Imana uti Imana ibi ngibi numva nabikora gutya nkabikora gutya, kandi Imana mwagendanaga neza bigakunda. Wagiraga kwirinda, wagiraga kugira ibyo uziririza, ukavuga ngo biriya ntabwo ngewe nemerewe kubibamo, ariko kubera ibitotsi by'akanya gato gato bigenda bigufata, ugenda utinyuka ibyo watinyaga, ugenda uzirura ibyo waziririzaga kubera gufatwa n'ibitotsi. Kanguka mwene data, kanguka uzuke, Kristo akumurikire, umucyo we w'itangaza wongere kukurasira, kugira ngo abantu bose bamenye ko ubana nawe, bareka ubugome kandi bamwitabe, kandi tuzatunda imiba tunezerewe, twitwara neza, tukera imbuto zikwiriye, tugahamiriza abantu ko twamumenye, kandi koko nabo batureba bakabona adutuyemo, aba muri twe, agendera muri twebwe, akorera muri twebwe. Bizatuma abantu bareka ubugome bamwitabe, bizatuma abantu bamuhindukirira, bizatuma abantu bareka inzira zabo mbi, nuko bamukurikire. Imana ishimwe. Hari igihe dusoma ijambo ry'Imana tukagenda tubona abantu batubanjirije bagiye bagira imbuto nziza, uyu munsi tukaba tubisoma tukabafata nk'icyitegererezo, ariko none nitwe duhari, ni wowe nanjye duhari. Muri karitsiye aho utuye ni wowe uhari ngo uhamirize abantu ko wamenye ko Yesu ari umwami. Aho ukorera ku kazi ni wowe ugomba guhamiriza abantu ko Yesu ari umwami. Aho unyura ku muhanda buri munsi ni wowe uhari ngo were imbuto, nuhatambuka bavuge ngo uriya ni umukristo, uriya yamenye Imana. Niba kandi atari uko bimeze, ukaba ubona hari imbuto utarimo kwera zidakwiriye, tugaruke mu murongo ukwiriye, twongere dukanguke, Kristo atumurikire, umucyo we w'itangazo turasire. Abantu nibatubona babone ko umucyo waturasiye, babone ko umucyo uri muri twebwe kandi utuye muri twebwe. Imana nihabwe icyubahiro. Niryo jambo numvaga nabasangiza. Imana ibamugisha kubwo kuntega amatwi. Dukanguke, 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 dukanguke. Yesu araza vuba kandi ntabwo atinze, kandi naza aho azagusanga niho azaguhembera, azaguhembera aho agusanze. Imana iguhe umugisha mu izina rya Yesu. Amen.